ngo ujya gushaka saa mo uri umugabo nawe uri umugabo kandi ufite icyuki cy'umukameramani ntacyo unyura muke uramutse unamukozeho nagutera icyuma cy'umutima reka reka ntagutere icyuma cy'umutima iyo rero zatangiye kuza umuntu aba yatangiye no kwiroteraho umuntu aba yatangiye no gutereta ubuso bw'abatereta ubuso nyine nk'urugero nryamye mwirotera mu itendera kambaye ishyamba unyanyaye ku buriri bwikosa abariryange

Fab Fabrice, a.k.a. Faboji. A.k.a. <laughs> Faboji. A.k.a. -E. Faboji. Another, a.k.a. Another one. Mwa sujire, zina rimu, ujira, a.k.a. E. A.k.a. Mutkwe. A.k.a. Kada. A.k.a. Kagufi. A.k.a. Vitama. -e <laughs>

nibwo nijije mu bintu bya yutubi mbere nyine narasobanukirwa nakanihere ko kamera nkenda kwiruka ngo avuga ati bagiye kungurisha hanze nari nzi isa munsi ariko naramumenye twari tuzi irangye se ntabwo tuzi irangye ku myaka itanu umaze mu itangazamakuru winjiye mu itangazamakuru ufite imyaka ingahe winjiye mu itangazamakuru ufite imyaka umunani ubu ufite imyaka ingahe cumi n'itatu kaburimbo umunani icyenda cumi nari rimwe na kabiri na gatatu tantu kaburimbo babiri nubura cyatsi imbere ku myaka cumi n'itatu warwana we ehehehe nkurikije akantu nandiki bebe ariko mucakire bebero ehehehe karame karame nubura cyatsi imbere ku myaka cumi n'itatu yego kuko ndumwana n'izindi navutse bibiri icyenda oya tariki z'inda ku itariki eshanu z'ukwa kangahe hehehe ariko ni ejo nibwo nzakora bide kote k'eshanu z'ukwa kane bibiri n'umunani eee ejo ni umucanga iya bide shandagutamo eeee ndagutamo kari ahararaya yasinashimwe saa simba hamwe imana ni ishimwe imana ni iy'imbazwa ndagutamo pe niba uzavukeje umubuhe mwaka bibiri n'umunani mbere wari ukuze bibiri n'icyenda eee bibiri n'icyenda da nanjye nange gusa nanjye nangeye kwikuza hariko bibaha ku jisho kubera ko nawe waje gusenga imana imana izihindurire intekerezo zanjye none se ibikorwa remezo bigeze he bigeze kure mfite imyaka cumi n'itatu ariko mfite inzu yanjye mfite imyaka cumi n'itatu mu gihugu se habuze nk'abantu miliyoni ibanze sere nagera mu gace ngo haburemo n'umuntu n'umwe umenya barabure

nguru kera rufi te mandi nyeng gobi mesu sha kasi no sa zanti fye kai to re ne fye siki koma to ne ze vu ta pem sa te la le ze vu i je vi rwanda si mbi e e ne juru mu mutke gusana gusi chobi sa vanu e juru zina he ngame da wuri juru ijuru singa tureba ko ntaho uri mu ijuru tubona yari yarabivuza tisi njye nsi uberamo ikintu avuze ijoro riri hano ku isi ni ukuze hano ku isi cyangwa twavuga ngo idaimoni ryafashe umuntu noneho si uwo muntu aba yagiye kuzimya reka cyangwa nuko rya daimoni riri ku isi noneho si uyu muntu apfuye yagiye hepfo buriya yapfuye nyine tukamukingura ahuye urugero ntarembera ko uruhande rumwe imana ibahuye indi ntabwo ibaho ngeni ko ntembera ni umukatariki bemera ko imana ibaha ariko njye ku giti cyanjye uruhande rumwe neza ko imana iba ijana ku ijana uruhande mirongo itanu ku ijana neza ko imana itabaho urwo ruhande rero mirongo itanu ku imana itabaho ni uko bivuga ku itabaho impamvu uko mvuga itabaho rimwe na rimwe umuntu ahura n'impanuka kuko icyo umuntu akora imodoka ikanamwishyura ni uko hari ibyo aba atagendeyeho nk'uko hari amabwiriza ashyirwaho nk'uko hari amategeko yashyizweho iyo uwo muntu arenze kuri ayo mategeko inshuro nyinshi ntibyende ibi mubaho uvuze none se amategeko icumi y'imana ntari tegeko rivuga ngo gutwara imodoka uzahite upfa oya ariko kuko hari amabwiriza yashyizweho n'umuntu hano ku isi kubera ubwenge imana yaduhaye nyine uwo muntu ninde ugomba gushyira amabwiriza akabaho none ubu cyangwa se jya mvuga ngo yago ndavuze ngo inyaho nonaha ugahita winyaho oya ubanza wumve none uwo muntu ninde uvuga ati abantu bakanamwizera kandi njyewe mvuga ko imana iba ijana ku ijana

ibyatunaniye we yabishobora ibya ibyatunaniye aha tugendane neza ibya ibyatunaniye byatunaniye gute rero ubuzima bw'iwe byakunaniye kubera icyo ufite papa wawe cyangwa mama wawe njya na papa mfite aho wakishije maze ikindi kubera icyo ufite mama wawe kubera icyo mfite mama wanjye ni uko ari ku imana yabishatse nyine kuri uru ruhande ijana ku ijana ni uko ari imana yabishatse

ugasanga abantu bamwe barakiza abandi barakennye babuze n'icyo barya reba nk'imisatsi bari gutera muri ukirayini ukirayini ari guteramo icyaka kikaba kivuye ntose ntabwo imana iriho iba yagezeho nyine ibi byose ibi byose bishobora gutuma wibaza ngo kubera iki wambwa n'iba imana iriho kuko ibi bintu yemerera ko bibaho ariko wibwe ko muri bira handitse ngo ntabwo bivuze ko mutazahura n’ibibi ahubwo nzaba ndi kumwe n'amwe muri ibyo bibi kubera ko mu itangiriro haranditse ngo wasiwe umanukiwe n'umubi umwana yaraturabuye mubuhe umurongo uvuga ibyo bintu mu itangiriro birimo fabrice ushake igitabo cy'itangiriro genesisi usome itangiriro ryose n'ibyo byose bya genesisi umuhanda bize none se isi yari aremwe cyangwa ngo yaremwe yari none se wabimenye bwite ko yari ntibiri mu itangiriro njyawe ntabwo naradiyo muri bibiri wabibwiwe niki njyewe numva nambuka wumva umuntu aravuga ngo Imana ari mu ishuri mu ariko ngira ngo njya muri bibiri apu ubwo rero ugendera ku mabwire ntago usoma ntago usoma none se yego yego wemera bibiriya ngebe birandayemera si yanditswe n'umwana w'umuntu se yego ntese ko kiba kumva ko umwana w'umuntu yanditse atari ibibeshya wari kumbaza ngo wemera bibiriya gute ukarenza ako kantu ka gute kubera ko uvuze ngo ntiyanditswe n'umwana w'ubuntu nka ni yego urumva akodesha ntabyemeye ko yanditswe n'umwana w'ubuntu kandi umwana w'ubuntu ashobora kujijwe ashobora no kwandika ibintu bitajyanye bari kumbaza ngo gute rero niyo mpamvu bibiriya ntabwo ari igitabo gisomwa n'umuntu wese nyine niba biriya yanditse ngo ijisho niri gucumuza rikuremo urete akaboko ntikagucumuza gakate bibiriya yanditswe mu bwenge nubwo yanditswe n'abantu ariko yandikanywe ubwenge budatahurwa n'abantu barebesha amaso y'umubiri kuko faburiya dushobora kuba ugahita uhumuriza cyangwa ngo ngewe nkahita mpumiriza ariko ntibikuru ko mu bwenge bwange nicerenye nande na fabrice nubwo mpumirije ukaba wanambaza none se yago nahumirije yago nambaye gute kuko nari nakubonye uko wari wambaye nkaba navuga ni fabrice yambaye air force y'umweru yambaye agakabutura yambaye n'agashati karimo amabara ya wayiti harimo kubamo akandi kabara gutyo gutyo urimo n'ubu ibyo bintu ni uko nabanje kubibona ibyo bintu ariko nkahumiriza ntamaraguhumiriza kubera ko ubwenge bwanjye butekereza nkavuga bya bintu rero abantu banditse Bibiliya ni abantu bahumekewemo ni mana muri kiragi bandika biriya bintu kandi uyu munsi n'ugiye gusubira inyuma ukareba ibintu banditse uyu munsi urabibona niba muri biriya handitse ngo mu gihe cya nyuma cyangwa mu bihe by'imperuka abantu bazaza biyitirira imana benshi mu mazina avuga ati nge n'ingemuhanuzi nange muhanuzi fabri uyu munsi nubwo ufite imyaka cumi n'itatu uyu munsi ntubibona kuri yutube ubu n'umuntu ujya ari abishopu akavuga ati yewe njye uzi wenyine ndaguhanurira ukabona umugore undi agahita avuga ati ngiye purensi kidi niba atamufungura ndahita nshinga akabari cyangwa purensi kidi ntibijyana gutya ukabona bya bintu avuze bihabanye cyane n'ibibaye uzi impamvu igihe biba bihabanye cyane n'ibibaye ni uko amategeko umuntu yishyiriyeho atandukanye cyane na feelings ndetse

niyo mpamvu ngaruka kuri cya kintu cy'amategeko amategeko hano ku isi no kuyoborwa nabyo bihera ku mana no ku gihe cy'abakurambere bacu habagaho icyo bita umwami no mu ngo hari ikintu bita umugabo ni uva ngo ubuyobozi abantu bubatse bo barahita babyumva abantu bubatse banabyaye niyo uganira n'umuntu wubatse arakubwira ngo urugo ni nka minisiteri ni nka minisiteri wenda bwateguye ko ari minisiteri y'ibijyanye n'urugo iyo minisiteri ifite titire ivuga ngo minisiteri y'urugo ibamo amadeparitema ibamo deparitema y'umukozi urabyumva ushinzwe guteka mu rugo ubungubu ngo ofisi ye ni igikoni ibamo deparitema y'umugore n'umugabo baganira bakavuga ngo tugiye gukora ibi tugiye gukora ibi cya gihe ari babiri ikabamo deparitema y'abana babyaye ku babyaye bakavuga bati abana bacu babayeho uku baziga uku bazakura uku bazakora tubatoza uku tubabwira uku urimo urabyumva niyo mpamvu ndimo kugaruka kuri icyo kintu rero kuba wabunga imana ntihari mirongo itanu nzi neza ko uko uzagenda urushaho kuganira n'abantu bagiye bagira egisperanse ku isi mu buzima bazagenda bakwereka uburyo imana ihari ahubwo yaraturabuye iratubwira ngo mumanukiwe n'umubi kubera ko mumanukiwe n'umubi kandi namwe mwe mukaba mufite kamere nabaremanye kuko imana irabizi kubera turemanye kamere reka ati ariko nzaha namwe uzemera kunyumvira hari ukuntu nzajya ngenda rinda murinda ibintu murinda ibintu urugero reba nkaya fabrice hari abantu waje kuri yutubu barakwanga pe fabrice hari abantu buriya benshi bakwanga kandi bababyeyi babyaye bazi uko kubyara bimera bazi uko igise kiryana bazi uko kubona umwana bigoye bimera uyu munsi wowe uraje wigire kuri yutubu imana iguhaye ubwenge kuko ntabwo umeze nkayagona umeze nk'agakire ntumeze nk'abandi bana bose uravuze kubera ko wowe uvuze ukabumbura umuntu ukavuga utandukanye n'umwana ufite ubwenge bwinshi ariko utavuze ugize guhushya uhuye na fasiti redi ba bantu barakwanze ariko uhuye na fasiti redi aragukungurakiragiratizo bwate fawurise kungurakiragiratiso naraguteruye umwana uvuze umuvugo umwana w'umunyabwenge umwana w'umuhanga we kubera ko abona nk'umubyeyi atabona nk'umuntu utarabyeyi cyangwa se ngo akubone mu yindi ishusho yo uvuga amagambo menshi yitaye ku kintu bita umwana ufite ubwenge arangije aravuga ati yo fabrice murahura akugirira umumaro uyu munsi fabrice ku myaka cumi n'itatu afite inzu iyo nawe utaza kuvuga rero fabrice urimo uranyumva ntiwari kugira abanzi ariko ntiwari no kugira abantu benshi bakuze niwe wivugiye ngo sinaca ahantu ngo habure umuntu umenye uko bivuze rwose abantu miliyoni nani kigali barakuzi fabrice miliyoni ndabizi ko mu biganiro umaze gukora twakoreye ikiganiro

isi yamunekewe n'umubi ariwe satani tugomba guhura n'ibintu biba ahubwo ubuye tubyirinda natwe none se ko bagututse abantu bamwe bakanakwanga muremure ntereviko ntibitutsinga aka kana karashyanuka byakubujije kuba ufite inzu byakubujije kuba uri umwana w'umuhanga mu ishuri byakubujije kuba ujya kuri ya goti fashoni bakakureba bakakuburesinga byakubujije kuba uyu munsi uvuga ati ngewe muri rikodi mfite abandi bantu bose badafite ntago adafite reka nange ya rikodi nawe mfite abanyamakuru badanjana mu rwanda nawe bafite abahanzi bakomeye mu rwanda nawe bafite kuba narahuye na fasiti redi akanerura iyo rurikodi ni mu bantu bake bagize gute none se watanze ibyago uba ufite iyo rurikodi abandi bantu badafite ukabona abantu barakwanze ibyo ngibyo biragaragara ko imvayironomenti imana n'amategeko byose ni ibintu biri kumwe ibi uzacunge imibereho ya hano ku isi iyo wigometse ku muryango wawe uvukamo umuryango urakuvuma kandi bikakugeraho ariyo ya madeparato banakubwiye yubahwa cyane iyo wigometse ku gihugu ugakora ibinyuranyije n'ibyo amategeko y'igihugu ashaka baragufunga ukarya impunguro uriho urabyimba iyo wigometse ku mana nibyo ngiye kubwira hari umugisha ukuvaho noneho bya bintu byose urimo gukora niba ari ubusambanyi niba ari ubujura niba ari ibiki ugerwaho n'ingaruka z'ibyo bintu urimo gukora niba ari byiza uragerwaho n'ingaruka nziza niba ari bibi uragerwaho n'ingaruka niyo mvuga ngo rero hano twisindwe twitegurira tukamenya ngo ndanyura muri ino nzira kandi ko kuzabica uyu mbamvu bavuga ngo inzira y'imana irafunganye abantu baciye mu nzira y'imana ibintu byabo bishobora gutinda ariko bakabigeraho bikaza ariko abantu baciye mu nzira ya satayiti mu nzira ya bugufi ishati n'ibiki ni handi wisanga i mageragere n'ahandi wisanga muri kane sehashi i kamuri kane niha handi wisanga nyine wakoze agisida kubera ko wamweyama yigura asinze utwara wasinze leta irabyanga niha handi wisanga mu bibazo Fabri ariko witwararitswe avuga uti ntundi se wumva wumva se utaramba wumva utabaho iryo ni isomo ritambutse tutariteguye reka twigire ku mibereho ya fabrice fabrice abayeho atemuriye ino minsi doreva kanseri ageze tugiye kwinjira mu gihe cyo kwibuka jenoside akora abatutsi ese fabrice arimo araduteganyiriza iki ntihongere ndakubwiye ko ngendanira nawe nk'umwana

ngwirootere mu itondo akambaye ishyamba unyanya ku buriri bw'ikosa aba ariryange ujya kwiyotera wumva se wakumenya hari ibindi bintu umuntu yiroteraho ntabwo yiroteraho inkari aha hafe aceceka ntabwo dushaka kumenya ibyo ngo biranze bareke imana birashoboye ibi bintu ko bikaze ariko nanjye narumiwe ibi bintu narabyo ni we ngo ariko ngo yagwe inote zimubanye nyinshi kandi ngo amafaranga icishije umwana w’Imana manda wayafashe ukayajugunya muri ino pisine yeeeh ntabwo ukunda amafaranga ye ntabwo mpamvu n'amafaranga ugiye kutubwira ibintu bitanu kandi ntutubeye utajya kwivugishwa bibaraguze ngo ntabwo ukunda amafaranga abantu bashaka kukuremera bagahita bisubiraho abe habe nimwisubireho nimwisubireho nimero ni zeru karindwi umunani zeru umunani karindwi kane gatandatu karindwi muhamagare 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 pe yisubirebo yisubirebo zeru umunani karindwi zeru umunani karindwi kane gatandatu karindwi hehe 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 Ugiye kutubwira ibintu bitanu faburi ukunda unabitondeke ubate ngiye w'ikintu cya mbere nkunda njyewe numva muri ngewe nkunze ni iki ikintu cya kabiri ku myaka yawe nta muntu uri buguseka wenda hari ibindi bintu nugera ku myaka makumyabiri mirongo itatu nabyo hari ibindi bintu zabukunda ariko tuvuge kano kanya aka ni ibihe bintu bitanu ukunda mu buzima bwawe Njye mu buzima bwanjye ibintu bitanu nkunda mu buzima bwanjye Njye nkunda ibimasa byanjye bibiri bibye mwababare ariko nanubu nacya bikunda kandi byaragiye bibiri byiza cyanes byagenzegut babikwiwe manbiri wacu arabaa bakagikuramo inka bakayijyana ugasanga amasoniyo bagusagiye mu kiroro ninde wari wabiguhaye wi wabikyehe ibyo bimso rga watikamuze rawundi neva goza rawundi icyaje ntabwo ugisubirayo uko wari kuvugaho unageze kwa perezida ni nako n'ibyo bimurusa byajeho byaje rero urabihawe akarere ko kabimaye mu kidorombabwe ngo babyige haravuga ati bwabigurishije bababona uri urugabo ku buryo wagurisha n'ikimasa nta muntu wakoze uyu muntu ntabwo baguha ikimasa ibiri igihumbi magana atanu ntabwo izavuga ngo babyige asura haba hari abicunzikira eeeh nk'ihu ibibasabye bibiri icyo kintu ukunda nubwo babijyanye icya kabiri ngo kwambara inkweto bita barabasi nubwo nawe nanayambara ariko narayipime oya hari n'urukweto bita barabasi atari imodoka rumeze guteza ruba rumeze nka munsi nyiraho ruba rufite utuntu tumeze asura navuga ngo iti wararwigeze wararwigeze he he narwigeze muri amishopu mbere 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 wumva wakunda kwibona urwambaye abantu umva hano bararukugurira ngenda bizwi ko bari burukugurira aha ngaha kuri kino kiganiro mbogambo icya gatatu icya gatatu wundi mama wambye ari mama umuzanye ku mwanya wa gatatu fabrice uzi impamvu se ku mutima hanjye asa ku mwanya wa mbere ariko ku bintu bitatu nyine ngunda areke disi hasa ku mwanya wa gatatu ku mwanya wa kane ku mwanya wa kane nkunda ifiriti ntarengwa saa mo ku itariki eshatu z'ukwezi kwa cumi n'abiri bibiri na makumyabiri na kabiri ifiriti ntarengwa saa nyikunda nzahora nikunda sinzayongerwa ibaze ko nari ifiriti nkongesheje ku kintu cya kane cyange nkunda mu buzima ngo si bari bashyizemo n'akandi kantu si bari badumyeho n'akandi kantu kwa saa mo nicyo kintu nkunda waba urezi we ukunda ikintu wariya rimwe bigahita birangiruka butageruka no kukiryaha ariko ndagikunda ubu se saa mazongera kubona iyo fiti ryari imeze uku ikintu cya gatanu ngiye nkunda ni ukuba nakicara hano imbere ya kamera nkabona ikiganiro cyangwa ndiba gikunzwe n'abantu ibihumbi bitatu ngiye niba numva nishimiye ko n'ikiganiro cyari gikunzwe bitatu cyangwa ibihumbi bitanu hari n'igihe nyamwo ni ikiganiro gishobora gukungana ibihumbi makumyabiri na bitanu icyo gihe imana iba yanyuzeho bavuga ati fabrice akeneye ishisha kibone imana bavuga ati fabrice akeneye ishisha kibone ngaho ibaze ko ikiganiro duheruka gukorana naherukaga nge nawe kimaze amezi arindwi cyari gifite iminota mirongo itanu n'umwe kimaze kurebwa n'ibihumbi ijana na mirongo irindwi na kimwe ngaho mvu icyaba ari icyizere gikomeye cyane kubona ikiganiro cya kirebwa n'ibihumbi ijana kandi kimaze amezi arindwi ubwo se mana banyarwanda banyarwanda kazi noneho reka turebe namwe inshuti z'u rwanda mujye kuri yago <laughs> tivi mujye no ku rugendo runo rurabiri tivi murebe ko twese twatera imbere byibura ejo nari kigali runo nakoze mvuye mm. kuvoma ku rugendo runo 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 mbona mm. byibura gifite nka viyuze icyo kiganiro ahita nshyiraho linki yacyo mm. hano kuri iki ngiki mm. ku krugeo... buryo kariya karuka tekana hitinga nikoreye amajerekani mm -hmm. nikoreye amajerekani hehe ntabwo ubizi ntabwo ubizi ntabwo ubizi ehe ikindi kiganiro nakoranye nawe ariko hari urupeti hano rwa eeeeh ikindi kiganiro nakoranye nawe kimaze umwaka umwe cyari gifite iminota mirongo ine n'umwe ni ikiganiro cyagiye kuri yutubu tariki makumyabiri n'umunani z'ukwa cumi na kumwe bibiri na makumyabiri na rimwe kimaze umwaka n’amezi kimaze kureba n'ibihumbi magana atatu mirongo ine na kimwe n'abantu magana arindwi gifite rex ibihumbi bitanu dore icyo kiganiro ngo iki aho yazan ande ntabwo ndi kubyirebere e e e e hezo viyuze viyuze ibihumbi bitatu magana atatu ibihumbi magana atatu mirongo inani na kimwe magana arindwi urabibona imana iracyanyitaho imana iracyanyiseho turacyakeneye gusenga turacyakeneye gusenga pe fabrice rero impamvu uyu munsi ngena ntifuje kugutumira hari ibintu hari ingingo nk'ebyiri cyangwa eshatu shaka ko tuza kuganiraho ukaza kumfasha nkumva uko ubyumva ingingo ya mbere nifuza ko tuza kuganiraho ni ingingo ijyanye n'abantu baryama n'abahuje igitsina iyo ni ingingo ya mbere ndaza kukubazaho ibibazo ingingo ya kabiri ni ingingo y'abantu batakigira imbabazi ubu umuntu bwaragabanutse mu bantu kugira naho umwana nka faburisiwimyaka 'ita aza azakivugira kuri youtube n'iki kubera ubwenge imana yamuhaye abantu bakamwanga gusanga abantu baramwanga umuntu yapostanubwaba uri kiragi iubwaba uri wanya ngo ubona abantu magana atauaa e urinde <laughs> <laughs> Abana ibihumbi magana atatu barangurikiye noneho mva saa marike ni twakora turi mu nabire gifite wani emu ee wani miliyoni wani miliyoni nimba abanyarwanda miliyoni kiri kuri urugendo onulayini tivi urugendo tivi gifite gifite wani miliyoni nka bantu umwe hu ayi wowe ku ndisikasiyo bakavuga ati wapi wapi hari imyaka ibiri ishize tugikoze najyanye gashyaga nawe yararimo na reza twirire ubugari si icyo twirire eee na gasikiri na jimmy murisa na na sharijeri marie sharijeri nsimbizi kenda kibonye ni ikiganiro gifite iminota mirongo ine n'itanu ni ikiganiro kimaze imyaka ibiri ni ikiganiro kiri kuri urugendo tivi ni ikiganiro kirimo umuntu witwa eee gasikiri kirimo umu jenna ucuranga uyu mu jenna jimmy murisa harimo na wa muwamametisi wa murusiya ni ikiganiro kimaze kurebwa na miliyoni imwe ibihumbi makumyabiri na bitandatu abantu magana cyenda mirongo icyenda na bane ni ikiganiro cyagiye kuri utu tariki cumi n'ebyiri z'ukwezi kwa cumi n'abiri bibiri na makumyabiri gifite rex ibihumbi birindwi n'abantu magana atandatu reba ukuntu fabrice yikarakazaga faburere ka nywibutso reka nywibutso reka nywibutso

tangiamitwer amatara ku <laughs> mihanda koreza abanyarwanda akorezomiturage kazigira kuuri bose abacucu n'abasaza ubonee musaza orotmushyigikire auvije fabrice warangiza ngo ukajya kwanga umujeneanyangute abantu miliyoni <laughs> Oya, fata miliyoni ushyira abantu bihumbi magana atatu ubwo nidushyizeho n'ibindi jana byange bikureba mirongo itandatu mirongo ine ubwo ni igihugu ubundi ni igihugu ni igihugu akasikari ni igihugu ni igihugu ni igihugu tutagiye kwirusha ni igihugu tureke kwiruha tureke no kujya kure tureke kujya kure rwose tuvuge igihugu tuvuge igihugu fabrice ingingo rero byemewe ntateguye reka duhere ku ngingo ya mbere ntifuza ko tuvugaho hari ibintu bimaze iminsi bibera mu gihugu cya uganda ubutegetsi bw'igihugu cya uganda bwavuze ko butazashyigikira aba bana bahuje ibitsina cyangwa kubay umugabo akazaga sabundi mugabo kamukwa amara kumukwa kamutwara hanyuma biteza induru cyane amerika inavuga ko ngo igiye guhagarika inkunga yose yageneraga igihugu cya uganda ubwo ntabwo turibuze kwibanda cyane ngo mu rwanda ngo byagenze gute turivugira kuri biriya twabonye kuko byabaye birebire kuri sosho midiya n'ibiki n'uyu munsi biracyahari ariko uyu munsi aba bana cyangwa abaryamana bahuje igitsina nabo baburana uburenganzira bwabo bavuga ngo natwe turi abantu ntabwo ari twebwe twabihisemo niko twisanze ndagira ngo tubwire wowe ntawe wiyumva muri oromone zawe cyangwa ukuntu wiyumva nk'umugabo cyangwa uba wiyumva nk'umukobwa ngeri aho byose uba muri hari igitebo nari mfite kivuga ku bintu by'imana imana izarimbura isi ikoresheje ibintu bitatu ishobora kuzarimbura ku buryo umugabo azajya abyabona n'umugore uyu ni ukwisuranamo kw'abantu kurya umugore azajya ashaka umugore umugabo ashaka kandi n'umugore ntabwo nsobanukiwe ngo izi nshobora kuzarimbura kugeza gute impano nyine ushobora kuzahana abantu ikoresheje ibyo bintu bikurikira Imana ushobora kuzahana isi ukoresha ko umugabo n'umugore bazajya baryamana nabwo umugabo n'umugabo bakaryamana n'umugore n'umugore bakaryamana unyemerere nkubaze kino kibazo kuri wowe ku baryamana bahuje igitsina wabivuga wiki ngihe ntacyo nabivugaho babyihorere nange ndubatere inkunga nayihorera. ariko nkawe yaguka mungo wabuze umugore camera mani wa ni umugore ingutiya mvuga ngo wabuze umugore nawe ngo ujya gushaka samu ingutiya mvuga ngo ujya gushaka samu ari umugabo nawe uri umugabo kandi ufite ikiwuki cy'umukameramani nange nacyo uramutse uramukozeho nagutera icyuma cy'umutima eeeh nagutera icyuma cy'umutima eeeh uramukunda se nawe nawe ariko reka mubwire nange ndutere inkunga nka amerika nkuko yabivuze nange nayerekeraho uyu amerika yavuze ko izahagarika inkunga iha uganda kubera ko uganda ahubwo yo irimo kurwanya aba bana bahuje igitsina ntabwo wari wabyumvise neza iyo urabishyigikiye urabonako irabishyigikiye ko abo bantu babaho babikora nyine bakaryamana bahuje igitsina rwose haba hari impamvu ntacyo baba bitwaye ngewe ntacyo baba binwaye kuko buri gihugu kiba gifite kadenensi yayo kaga mu rwanda kadenensi nyine cadenensi ni ibi cyangwa nyine amategeko nyine yayo nk'u rwanda ruravuga ati umugabo n'umugore bagomba gushakana ku myaka ineye udafite imyaka cumi n'itanu bakagufata nimageragira urabona umukiriya cyangwa banungusare indera babona umukiriya ariko reka mubwire umuntu uri mu isoko fabrice iyi kibazo nakubwira ni uko Nanjye natabafasha kubivuga si sinabahagarika si nabahagarika ariko nabwo nanabahagarika ariko kubera iki imana iba hari impamvu imana nyarurema niba si uko cyavuze ngo umuntu azashakana umugabo nundi niba si uko cya mbere ko iri kubishyigikira dereze rezo hari impamvu noneho iyo mpamvu reka tuyishake tumenye ati nizagaruka n'unsi rezo ni yabyo rezo yabyo hanyuma abo bantu tureke kubatera amabuye kuko hari ikintu kigezweho ku isi cy'ukuntu umuntu iyo akoze ikintu aho kugira ngo umuhane niba ufite inama wanamugira ugasanga urimo uramukoba bariya nabo uyu nawe ibi ni biki aba nabo bameze gutya na gutya ibi reka nabo tugira icyo tubagwa n'iyo nama wabagira ni iki kintu wababwira ku baryama nabo buri kandi baba bumva bo bari mukuri ari uburenganzira bwabo kuko nabo ntiwabakuramo iyo myumvire haba hari impamvu mbwene wababwira ati nicyo ushaka icyo ushaka uzakigeraho niba aribyo wakunze bikore nimba utabikunda wibikora nugakora icyo umutima wawe utaguhatireza ariko njyewe nababwira ati impamvu amerika itari kubavuganya amerika nayo ni uko iba bidashaka kujya mu bibazo by'abantu none se niba abantu babonaga ubwabo nashakana nundi muhungu haba hari impamvu cyangwa haba hari irindi rezo nabwira ati rero nubona aribyo bikore nubane atari byo ntibikore

ngo kigira amagambo ngo kirashyanuka yago ni izina ry'imana ngena kiwiyinwayi tumaze kubivugaho na bantu miliyoni bakurikira ikiganiro cyanjye abantu ibihumbi maganatatu bakurikira ikiganiro cyanjye ngewe wa nyagatanyaga godi nizi ko nzabaho nizi ko nzabaho nange nk'ubu nkumbonye telefone nini nange ntabafunguze ya njyeucanwa avuga ati nange fabrice bufite ya njyeucanwa yise fabrice tivi kandi yakundwa ariko se ko kinabikora nuko nkivuga ati imana ntago ushaka ko mfungura yacana ahubwo imana ushaka ko uzajya njya kwa yago nkakora ikiganiro akamijyumbi ariko nacyo nkagikunda akakima sida kare ndetse akakima ntagikunze noneho yabaga ntagikunze yaba ari ryashya kuko nshobora nko gukora ikiganiro hano bakumva ni cyiza ariko naba naragiye gukora kuri afurimakisi kigana nakozeho kikangwa noneho agatangira gutera komenti kuri cya kiganiro cya hati buri isoko kiba kubaye ikiganiro cyiza njyewe harimo ikiganiro cy'iwe tugabanye ishyari rike cyane ishyari rero ni ikintu kibi kibi kimwe bidashoboka ushobora gutambuka nk'ahantu wajya kumva abantu bari kunuka ariko njyewe ntituri isashi ntibiyereke bivuga ngo wari ugana rugira umunwa ndufashe nawe arukomora nkavuga ati ngwino diye umwomore iruso rero harahari imageragere nayo humora haragutegereje wunyenga ntacyo binwaye ikibi ni uko wankubita cyangwa ukankomeretsa

yarinda twane nkuri fabrice impamvu ntabikubaje rero cyangwa nifuza kwitabwaho kuri iyo ngingo ubona biterwa n'iki fabrice nkiyo wowe urebye ku myaka yawe ubona biterwa n'iki ko ubu umuntu bwagabanutse urwango ishyari ryabaye ryinshi ryongereye mu bantu impamvu ntabwo buri muntu wese yumva mu nda kandi icyo kintu kibi cy'icyambere kuba umuntu atakumva mu nda avuga ati uno muntu ntacyo murusha ariko kuko uri umukire ujya muri sitiduka akora indirimbo

nta muturage aguriye nta n'umuturage afashe ijebase ngo amukure mu buzima amuhindure ubuzima reta uzakora hirya gusa nukora imigisha hirya isi zakongera mu maremare y'ijuru wapi tangira witeganyiriza ijuru ijuru ntabwo ari twebwe tuzari guteganyije n'uzari ugiteganyije watatse melodisi cyangwa wari ushatse gutanga urugero reta nshutse gutanga urugero aha kuki ari wowe utanzeho urugero hari impamvu uyu yumutanzeho urugero impamvu ni iki abantu mwese b'abasitari ntabwo mpamwumva ko mwungana n'abandi bantu we ariko melodiyo melodiyo ntabwo ariko mpuzipe wowe ntabwo ariko none se ubushya bwo twicarana uranze neza ijana ku ijana nyine kuri iyo ngingo wari uvuze iyo gutanga no gukorera imigishanyo ndabizi ko meroda akorera imigishanyo abantu ajya afasha aho ngombwa guti rwarurugero na reintanzi abantu batagira ngo muze fabrice yatatse meroda na dore imboga nabonye mwaramukoreshe iramuha impano y'imashini yego nange anjye naza kiremwemaga nange yamuha impano yego nubwo bashaka biba bwizabera fabrice ni urusaza bayitanuruka inyamasheke ariko nyine ntago ari byiza ngaho ugira uya tukiri kuri iyo ngingo gira ikintu usaba melody fabrice reka nk'ubwire ngende abizi ko melody akwemera ajya areba n'ibiganiro byawe gira ikintu usaba melody igihe cy'uno namusaba ni ukuguruye ikindi kimasa kimwe ikibazo kimwe kubera icyo icyari kimusabye nyine nakundaga ikimasa cyanjye ariko barakiba

tugabanya ishyari tugabanya ishyari turica turica tukajya kumva umuntu ashaka kurugunda ushaka kumva umuntu waravukana mu ndi imwe ariko ushaka kundoga kandi turavukana mu muryango kuko ubona umuryango wacu ucishije kurushanyo kuko ari ngihe ubikoze utangiye kundogesha mu bantu ariko mfite saronga za mvura dabi twayikisha ndoga nye mu bugesera saronga amakantu nyiri nanjye nkugarukire bati hawu ariyu areyivayiri faburice turabona turagana ku musozo kuko burimo burira tuzakomeza kugana mu bigano bitandukanye no mu bihe bitandukanye biranashoboka ko bruce melody yabona ikiganiro akavuga ati fabrice tujye kumuha ikimasa cye nicyo gihe tukaba twakora ikiganiro kuko ndabizi ko melody bitinde gutari ariko tuzabona feedback ye uko byamera kose kuri instagram ye yabinyuza kuri facebook yabinyuza ko tuzabona feedback uko byamera kose ntindahura nawe mu kiganiro nzabimwibutsa nanamubaze nti faburise yagusabye ikimasa uzakimuha nuzakimuha ibi byose tuzabikurikirana tugana ku musozi rero ugiye kutubwira ibintu bibiri byiza by'ishyari ibyiza by'ishyari bibiri n'ibibi by'ishyari birenze bibiri kuko ibyo ari byose ishyari rifite ibibi byinshi ishyari ryiza ibyiza by'ishyari bibiri niba kandi ishyari ritagira n'ibintu byiza nabyo uvuge ko ntabyo ntabyo ishyari ntashyari ibintu byiza rigira naho ariko ndabona ushaka ufite ishyari ukabibonera mw'inzu gute nk'umuntu washaka kugirira ishyari ukamugira ishyari ukamwiyicisha yanze ugasigarana ari iyawe ubwo ryiza gusa ryiza kwica umuntu ku giti kuri wowe nge kuri wowe rero wowe ibyiza by'ishyari nabyo ibibi ibyiza byishari turabibuze tugiye kujya ku bibi byishari ishari ishaka kuva mu rupfu ishari ishaka kuva mu amakimbirane hagati y'urugo bagatandukana ishari ishaka kuva mu ugutandukana ku bihugu by'ubushuti ishari ishobora kuva mu conflicts amakimbirane conflicts cyangwa nyine ushaka kuva mu ishari ishaka kuva cyane gute reka nkufitiye ishari ndagusambanyije ukuyemo indwara hiv or aids yaba yifitiye ishyari ndabusambanyije ushobora kuba ufite ishyari ujya gukora n'umugabo wawe nanjye ukavuga ati ubwo umugabo wange yaryamanya nawe nange akanzu ndyamana nawe ryashyira wari ufite ryo kuzaryamana nawe nawe ukamuryamanya nyine ukamusambanya kumva aryashyira ariko umutima wayo yashize ariko umuntu abigendeye amarwa iyo ndwara ibyo ni iby'intuzanyo by'ishyari ntabindi nabyo ibyo ni ubashije kubona faburice urakoze cyane ku kiganza cyiza tugiranye nawe kandi ntekereza ko abanyarwanda barimo kukireba rwose reka bamfashe tukubwire ngo hapi bade tuyu in arivensi ku munsi w'ejo ni bwo faburice azagira aniveriseri ariko ikiganza murakibona kuri uyu munsi umunsi ku itariki enye umunsi ku itariki enye ni bwo mukiri bubagereho ariko faburice azavuka ku munsi w'ejo ku wa gatanu naza gushyiraho akanimero ke mwamubonaho ku muntu wifuza kumwifuriza isabukuru nziza y'amavuko uzaba wujuje imyaka ingahe nyanujuje nyine cumi n' Fabri ejo zuza muntoki cumi n'itatu muntoki afite cumi n'itatu ejo zuza cumi n'ine ariko uwo mfite batari kuri kamera niba iyo wowe urebye amagambo uvuga ni ibintu ubu wo ni cumi n'itatu na mirongo n'ibiri cyangwa makumyabiri gashyiraho nimero ye shyireho na rengi y'ikiganiro uherutse gukora ku rugendo onorayini tivi hanyuma niba ushaka kumuremera ebana mutemo mutemo fabrice ntari biryemani mutemo mutemo yigurire yimerere neza mani mutemo cyambura amazi mani agendeje azahite akigura akbaguteyo ibahugenkagura uh, oh ca burabas eo oa nazanigurra gakek ane kazanabandibse okay. mumutema agakeke mana eke fabrisatumutemo kinokiganhariwo nimero ye muyifatiyo iyo nimer ibaruye kuri nde ibaruye kuri samweri samweri nde ubwo nyine ni samweri nboaymuzagtumenyako ariryo ni zeru karindwi umunani karindwi zeru umunani karindwi kane gatandatu karindwi na cyo nayo ifite muri telefone gisubiremo zeru karindwi umunani zeru karindwi umunani karindwi zeru umunani karindwi kane gatandatu karindwi oke amazina ni samweri oke fabrice mbure tumutemo avuke neza kuri aniveriseri ye kabisa byibuze azamamagara mbwira ati yego abantu babantayemo umva kandi ni mu mutamu nyuma y'icyunamo turongera tugaruke kimwe nuko no mu cyunamo twanaganira tukareba uruhare rw'abana mu gukumira jenoside yakorewe abatutsiube anu yaba ariko mucyunamo tugomba kuganira tukagaragaza uruhare rw'abana bakwiye kugira mu kukumira jenoside yakorewe abatutsi fabri wakoze cyane imana igumugisha kandi kuraje mu byoikora